Reka tubifurize kugubwa neza cyane mwese mukurikiye Bingwa News TV. Reka tubasuzaho muri hirya no hino, haba mu Rwanda, muri Afurika, muri aka karere k'ibiyaga bigari ndetse no hanze y'umugabane wa Afurika, hirya no hino ku isi. Mwese tubaha ikaze mu biganiro byacu. Murasuzwa nanjye Boni Buranga, Ngende Patrick Maisha. Gitondo cyiza. Bwakeye twabonye Uwiteka akingura. N'amahoro. N'amahoro. Wambaye ishati nziza. Urakoze cyane. Ari ngombwa cyane guhindura. Mwese bwakeye bute? Ya, meze neza, ndashima Imana. Nanjye mbyutse neza, numva nta kibazo. Ya, birumvikana. Tugeze hano rero kugira ngo tuganire kandi tuganirize abadukurikiye ku makuru atandukanye avugwa muri aka karere k'ibiyaga bigari n'ahandi hose ku isi. Amakuru abantu bifuza kumenya. Ya, nibyo abantu bifuza kumenya, amakuru atandukanye yo muri iki gitondo ndetse na nimugoroba. Turagaruka ku ntambara. Turagaruka ku ntambara ibyutse, turagaruka ku ntambara yarayibaye ku mugoroba mu bice bitandukanye, turagaruka ku kureba ese nyuma y'agahenge n'umugombo duce tumwe na tumwe two turacyafite agahenge, iyi ntambara ishishe gutsensura cyangwa se ishishe gufata imiki. Ari ukuvuga ngo ijije gutsinsura cyangwa ijije gufata imigi cyangwa FRDC ije kwisubiza ibyo yambuwe. Ibyo bintu ko ari bingahe? Ya, turabigarukaho rero byose. Ndumva twatangira gusa ndabona ya guverinoma igiyeho ejo bundi, guverinoma irangajwe imbere na Madame Suminwa, abantu batangiye kwikuramo. Ako narakubwiye ndavuga ati ntishitse pe. Umugore witwa Stephanie Mbombo Mwamba warushinzwe ibijyanye n'ibidukikije, rwose mu ministre warushinzwe ibijyanye n'ibidukikije, akaba yamaze kwegura ku mpamvu ze bwite. Iyi guverinoma rwose, iyi guverinoma yatinze kujyaho mu minsi ingahe? Yeguye mu cyumweru kimwe. Cyane rwose. Cyumweru kimwe? Urumva nta mpungenge biteje? Ya, erega buriya kaza nkubwiye. No kwibazwaho gukomeye. Njya mvuga nti Kongo wajya ngo irimo abadayimoni. Ikibazo. Wagira ngo irimo amadayimoni. Iyi guverinema ikigaragara cyo ushobora kuba baranashyizemo abantu ku ngufu badashaka no kuyijyamo. Kuko sinumva ukuntu umuntu mu cyumweru kimwe ashyizwe muri guverinoma ahita yegura ku mpamvu ze bwite. Ikigaragara bagiye gukorana wenda n'abantu badashobotse, cyangwa yarashyizwe mu mwanya atabishaka. Urumva? Kuko ntekereza ko izindi mpamvu zose, uburwayi abantu bararwara, ibyago bisanzwe umuntu yahura nabyo, kurwara, uburwayi burasanzwe, ndetse uburwayi buje mu cyumweru kimwe, ntaho mu nkuru turi kubona yuko yagiye kwivuza. Arabura kubona? Oya. Ni mutaraga rwose. Ni mutaraga kandi ndabona akiri na muto. Acyari muto cyane. Sanavuze ati ibintu sinabivamo. Ugereranyije uyu mumama ari mu myaka 40. 40. Okay. 40 rero muvandimwe. Ashobora kuba yagezemo agasanga yihibereyemo n'amatiku. Akavuga ati ibona yahasiga n'agatwe. Sinabivamo. Arabafata imyanzuro bihuse. Akavuga ati Arabafata imyanzuro bihuse, avuga ati ibi sinabivamo. Reka ibigaragara ni uko agezeyo akarunguruka agasanga bikomeye. Kabineti ari kabineti nimwe yari yaterana se? Oya. Yateranye barimo kurahira. Babarahiza se? Nacyo ni igisebo rero. Reka dukomeze tujye mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma ni ibisanzwe.
mu mujyi wa Goma harimo umutekano muke byo ntawatinya kubivuga. Mu mujyi wa Goma harimo ubwoba, nacyo tukigarukeho. Nubwo Kongo yatangaje yuko yaguze za mbunda ngo zikumire ikirere cyane rwose, ngo zikumire ibisiga byo mu kirere, intwaro ngo karundura ngo zishobora kuba ngo zanahangana ngo na M23 ngo na RDF ngo na UPDF igisirikare cy'u Rwanda n'icya Uganda ngo ngo mu gihe byaba bibaye ngombwa icyo bita UPDF kumbona bakorana kumbona benariyo iyoboye kukiba yishyiramo cyo batayirukane wabo simbona iriya nzira za kasindi za butembo nibo gusa nibo badiployinze FRDC byarayinaniye bidiployingira abagande bajya mu butaka bwabo none se ko bayishinja gutera inkunga M23 none kuki batayirukana kibazo nawe nuko nuko ibafasha gukubita ba ADF okay irabafasha hey. None se irabafasha bwa Kongo barica ba Kongo mani none se irabafasha igahindukira ikajya gufasha M23 urumva ibyo bintu bifututse koko oya tujye tuvugisha ukuri iwawe njewe aba nuvuga ibyo ngibyo abafite ibyo yirengagije Kongo irimo abasirikari ba Uganda barenze ibihumbi urumva bubatse ku butaka bwa Kongo bagiye kugarura umutekano mu buryo buzwi noneho bakarengana none bakajya gusapotinga M23 sibyo kuki Kongo itarakara ngo birukane ku butaka bwayo ibi ni ibirego byakagombye kuba babirukana ku butaka bwabo kuki batabiruka aho ngaho harimo ikibazo ikigaragara Kongo ifite iri gukina ikarita yo gushaka urwitwazo kubera ko ya ejo bundi haherutse gusohoka ngo raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye ivuga ko Uganda yabifasha M23 Kongo ntiyigeze ibihakana hari n'abandi bayobozi batandukanye muri Kongo bagiye babivuga ariko nanone ntibabwira ingabo izo ngabo ngo zigende wango rero ni ukwikura mu kimwaro bakongomani kubera gutsindwa bakavuga bati reka tujye tubyegeka ku bandi buri gihe bakongomani boni singiye kuvuga ngo ibya Uganda n'ibiki byose ariko ikigaragara cyo nuko kisekedi yidiru ya M23 niba atangiye gushyamo abaganda afatanya nabo ayize wenda kabana yifitemo uruhare bitewe n'impamvu none se reka nongere mbisubiremo inshuro ya kane ufite abasirikari mu Uganda sibyo twabonye yase babirukana cyane rwose ufite abasirikari mu gihugu cya Uganda wabasabye ni cooperation entre Luganda abagita Lugande Luganda Luga mu gifaransa ni Luganda n'ubundi Luganda Lugande urumva Lugande n'abanya Uganda les Ugandais et les Ugandais entre les Ugandais urumva entre les Ugandais et les Congolais les Congolais sibyo agawe uko kuri igihugu cyakoronijwe n'abongereza ko no kubivuga mu gifaransa wumva bitavugitse noneho iyo cooperation ubundi kuvuga ngo muri les alliés ba M23 icyo bisobanuye ni iki direct iyo cooperation yahita ihagara yahita ba annulé habaye hari ubufatanye bwanya yego hagati none uyu munsi ukimutanira iyo cooperation mufitanye na UPDF ngo mwabwire muti mutuvire ku butaka kubera ko mwakoze icyaha gikomeye cyo gusapotinga M23 ntitubashaka ku butaka bwa ugende twirwarize urumva president Tshisekedi wasinye ayo masezerano ubwo bufatanye atari umugambanyi reka mbivuge niyo urumva atari umugambanyi
yaba ari gukina imikino ya politiki ariko iri very dangerous ari kureshyesha bibi na bwana kandi bwani banini bibi ikabano ariko bibi yaba yatawaye ikaba nini bwana ikaba nto none tuvuge Uganda ni bibi yatawaye ubwo Kongo ni bwana yabaye no already ariko bibaye ngombwa nukuvuga ngo Kongo yakagombye kubwira Uganda kubera ko tubakekaho ibi nibi A B C D cooperation ibayanire nyine ibyo bavuga bihabanye n'ibyo bakora gusa ngo baguze intwaro kabuhariwe mu guhanura za drone utudege tutagira abapilote guhangamura igisirikare cyari cyo cyose cyo mu kirere ku bihugu bituranyi ndetse n'umutwe bahanganye wa M23 ubwo rero ngo biteguye gukubita inshuro abarwanyi ba M23 nkuko wari ubikomojeho ibitwaro byo biragurwa amanywa na nijoro ndatekereza ko za ndege twumvaga zigwa hano ku kibuga cy'indege cya Goma zigwa buri minota 15-20 wenda zaje ziri kuzana ibikoresho byinshi nani mugoroba ari cyaguye ubwo zitakigwa rero ku bwinshi dutekereze ko ibikoresho byahageze igihe kigeze cyo kubikoresha no kureba icyo biri butange ku rugamba neza gisivile nazo zagwaga nizagi sivile nazo zagwaga urumva ariko nazo zarahagaze gusara makuru nabonye ngo mu ndege ya Congo Airways ngo ku mugoroba w'ejo yagiye kugwa hariya ngo basangamo igikapu ngo kirimo power bank ngo ifite bateri niba ari ya lithium kandi ngo ntibigemewe mu ndege ngo yari yatangiye gukongeza icyo gikapu cyari mu ndege baza kugenzura basanga icyo gikapu nabonye n'amafoto yacyo bayashize hanze urumva agace kari kagiye kuba nako accident ikomeye cyane ariko ndumva atari icyo ngicyo cyatumye indege zitagwa zigwa ari nkeya kugwaho ziragwa ariko ni nkeya cyane ya ubwo nuko mu mujyi wa Goma ni ibibazo by'umutekano muke nk'ibisanzwe nta gishya nta mpinduka nziza ziraba aha reka tujye muri Nyiragongo ubaye umunsi wa kane muhanda Goma Rucuru ufunzwe ku munsi w'ejo twabigarutseho M23 yasabye leta ya Kongo gufungura uyu muhanda kubera inyungu z'abaturage maguru mashya bigeze aho abaturage bavuga bati na cya kibombe haguye bike ibe yabyagwaga bikabamara mwese batangiye kurya karungu batangiye kurya karungu bakomeze bakaze tu bakaze bafunga abakoresha ejo numvise audio abakongomani bari abakoresha uriya muhanda bavuga bati murawufunze n'ubundi mwanze ko imodoka ziwunyuramo mukajya mwemera amamoto kugira ngo muhaze inda zanyu imodoka igomba kwishyura make ariko utumoto imodoka nibigiye mutumoto dutanu tukishyura imodoka nk'eshatu urumva icyo giciro none byose mubikuyeho n'ubundi bizaze bibagweho bibamare umuturage warakaye barakaye bariye karungu arindwa mubi bari no guhemukira umujyi wa Goma ariko ni nko gutema ubundi ishami wicayeho kwa kuntu umuntu wicara mu giti akicara ku ishami warangiza ugashaka kuri tema ubundi Goma yagakwiye kuba ari ahantu hari buri kimwe cyose borohereza ku ibiryo bihagera mu buryo bworoshye cyane urujya n'uruza mbese nta bibazo none bari kurushaho kuhafunga icyambere cyo ntabwo nongere mbisubiremo ntabwo babikoze kubera ko bari kurwana iminsi ibaye ine nta nisasu riravuga urumva ibyo kugenda bakavuga ngo abaturage nibo babatangiye amakuru kuki babikoreye aho bari kurebaza
ibanga rya gisirikare ukibabikoreye aho bari kure umuturage inshingano ze nizo gutambuka mu muhanda namwe mugiye gufata ibyo mukora byanyu by'amabanga yanyu yo kujya gutata ubishize ku muhanda ese abaturage bose uko batambuka niko bemera FRDC hari utambuka avuga ati nubundi nyura aha ngaha ko bw'inda ariko nemerayo mu 23 wenda yibera no muri Israel neho zayo urumva yarangiza akahamagara wenda nka murumuna uri muri M23 cyangwa niki ati yewe yatangaha hari igifaru ndi kubona bari kujya bakizunguza gutya bajyamo bagera gutya ibidege bikazamuka mubimenye urumva urugamba udashyigikiwemo n'abaturage urumva none ubu ngubu bari kubanga kubera ko bari kubateza inzara ahubwo bari no gusunikira abaturage bagoma gukora ibyo batagakwiye gukora twagiye muri Nyiragongo ariko urumva byose nigoma n'abaturage bajya goma n'ubundi bafite ubwoba bavuga bati M23 ishobora kugera muri uyu mujyi isaha ku isaha bakavuga bati bya bifaru cyagifaru kiriya gifaru cyababasha abakongomani cyane ari nayo mpamvu ubona gufunga umuhanda n'ibiki byose harimo no n'amakuru yuko ngo hari drone ngo zirirwa mu mujyi wa Goma zifotora ari nayo mpamvu baguze iyo mbunda ngo ihanura indege uretse ko icyo nabonye bashobora kuba baraguze ihanura za Sukhoi na za Mirage ariko ihanura drone sense aha urumva nabo bibutse ko ariko rero nanone iyi ntambara irakaze nyashyamba intambara yo muri iki kinyejana ziroroshye nako ntabwo zoroshye harimo ikoranabuhanga rikataje urumva ikoranabuhanga mu buryo butunguranye M23 yabashije guhangamura kandi riri ku rwego ruri international leta ya Congo yazanye amadrone ari ku rwego rw'isi M23 ibasha kuyahangamura ibasha no kwitwara neza imbere y'ibikoresho bigezweho ubundi aho niho ubwoba bwa FRDC bushingiye n'abayifasha bari bizereye mu bikoresho bigezweho mu bikoresho bihenze ariko kuba nta musaruro byatanze aho niho niyo soko y'ubwoba bukomeye cyane kuri FRDC nabo bafatanyije urumva birakaze birakaze ni intambara irimo imibare myinshi urumva iki kinyejana kubona inyeshyamba zifite za drone zifite nibihanura za drone Intambara irakomeye Kongo nayo yarebye iravuga ite mazi si ya yandi aha reka tujye hano Nyiragongo twari tumaze kubivuga ko umuhanda ugifunze na n'ubu benshi twakomeje kugenda tugaruka kuri uyu muhanda tuvuga tuti ubwo bawufunze buriya bagiye gutangira gutera kugaba ibitero ariko nta bitero hari karume uko muzi karume urumva gusa ndikumva ko ngo ibitero bashobora kuzabigaba muri iyi wikendi ntihagire untera amabuye boni ntihagire untera amabuye ngo bagatera hariya haruguru mu kibaya nta makuru nkuramo indani bamara gutera hariya haruguru mu kibaya ngo kubera ngo hazaba hari ibikorwa bikomeye mu Rwanda ngo bakerekeze umututu ibibombe bivuze ko nabyumvise nanze abagabo bitwaje hariya mu kibaya kurasa M23 bakerekeza iminwa y'ibibombe mu baturanyi aho rero baba bahuye n'uruva gusenya gumenye ibanga rya FRDC muri make ndarimenye
Darimenye munyihanganire FARDC nibereye mu Rwanda nta muntu wankora wo hano ari umutekano sesu ariko ndabivuze. Nababyumva babyumve. Gusa nanone ariko subwa mbere babivuga na president ariko na president wabo yarabivuze. Ariko mutapata cya mutema kuni nkubwije ukuri ko ntabwo bamenye ikiba cya Rufredi cyazajya mu gisirikare ubundi kugira igisore kingana gutya kidafite cyo kimaze ubuhungu bite byabwo none se reka nkubaze ikibazo utekereza ko ibyo bintu batabitekereje inshuro nyinshi na president wabo yanabivuze kuki batabikoze oya reka mereze imbuza abanyekongo nti mwari muza ko kabanga ariko nibibesha mama mumenye kwigoma namwe mwicukuriye imfu uzicyo bita kwicukurira imfu uri muzima utapfuye ukayidiginga ukagenda ukavuga ko abara metero izi ni metero ari ubundi bacukura metero zingahe nebyiri kurebyire ebyiri kurebyire ubwo bazacukura niba bazagabanye kuko kwibesha gatoyi sashingura batagira imitwe n'amaguru n'amaboko n'uduhimbaguza ariko burya abakongomani bari babyumva mwumva imigambi mibisha yabayobozi banyu y'igisirikare cyanyu namwe murabiza ariko oya icyo nkubaza ni kimwe iyo migambi mibisha basanzwe bayifite ariko bazajya gukora kandi bavuga ngo bazakora implementation muri weekend banafite n'ibibazo ariko se umuntu ajya gutegura ibintu akajya no kubivuga nyine nicyo nagiye kubona niba banafite n'ibibazo umuntu ategura ibintu bikanasohoka ngiyeho amakuru rwose nayakuruye yuzuye ndayakurura ewa gusa ni gutyo bimeze ariko muramwirahuriyeho umuriro barabagiye kwitwikira inzu y'ibyatsi ariko ntekereza ko batana bikora aho ni nyiragongo reka twitege muri weekend kizaba wenda ubwo tubivuze baravuga bate ho babimenye hari igihe se tuzabura kubimenya tuzabimenye igihe cyose ibintu byabo byose ko biba biri hanze anyway reka tuve nyiragongo tujye muri Masisi ducurunda yikuza kuko hari intambara ikomeye ishobora kuba yakwigarurira arimo kwigarurira umujyi ukomeye umaze iminsi uvugwa cyangwa M23 nayo igakubitwa ikavanwa mu nkengero z'uwo mujyi harimo ibintu bibiri Kanyabayonga nidafatwa M23 irava mu nkengero zayo urumva ubwo ndabasogongesha isake yarayihabereye intambara mu masaha y'umugoroba katwasoje ikiganiro yego twabimenye yabaga turi mu kiganiro atari ya masasa asanzwe oya aba yakanuka akantu k'iminota nka 40 ariko kababaje uyu ubonye ambulance igenda imwe ebyiri eshatu inshuro gutyo arararararara kaba kabaye so hari yari umugambi wo kongera kunyeganyeza M23 kugira ngo babone ko babona inzira inzira byanze nimugoroba rero bageze batyo baravuga bati ariko uwakongera agakomaho tukareba ngo bari bafite amakuru ko ari abasirikare ngo bakuye hariya ngo nabo bakuye za kicanga ngo nabo bakuye hehe ngo bajyanye Kanyabayonga ngo nta basirikare basigaye ngo ni bakeya cyane reka tunyeganyeze turebe n'ibikoresho nabyo bimwe na bimwe babijyanye Kanyabayonga yego kibaza niba Kanyabayonga ari ikomeye kuruta goma mu nkengero hariya n'isake urumva baba barashotoye mu gushotora se muvande ko bari yutunura FARDC rero FARDC igeze mu cyiciro cy'intambara gikomeye cyane kigomba kwigaragaza
nk'igisirikare gishoboye igomba kwigaragaza cyangwa kitariho kigihuha cyangwa kitariho akemera kigihuha bikarangira sasari kintu nabonye tuvuye ku ikubitwa rya FRDC isake mu minota 40 ntambara y'iminota 40 yatumye ambulance zizengurutsa bya bitara byazo ari kintu nabonye abanyekongo bo bazi ko ntambaraga bagira abwo bumva iby'abandi kuruta ibyabo nazi ko abandi bakomeye nta kwigirira ikizere ntacyo urumva bamaze gukubitwa bahamagara Sadeke tinyabuneka mwadutabara Sadeke manukana n'amakamyo agera kurangahe reka ndebe amakamyo agera kurangahe kandebe amakamyo amakamyo y'intwaro se y'abaserikari naje nkubwire ibyo byari birimo Sadek no kuvuga ngo agiye amakamyo ane yuzuye abaserikari ba Sadek agenda ibifaro bibiri n'imashini yo gukora umuhanda yamanutse ku mugoroba tugira wenda ngo bagiye kubatabara ariko ntacyo byatanze byaje kurangira muri ya minota 40 bakubisa agaco po ese urugamba rwabereye mu mugi rwagati urugamba rwabereye mu mugi rwagati muri sake oya M23 yibereye mu nyengero mu dusozi niki kije udusozi ngo bagiye kwishotora bagiye kwishotora ngo barebe niba bafatiraho bakabakura aho ngaho ngo bari basigaye nkuko babivugaga uko bambamwe abandi bagiye hehe bagiye Kanyabayonga birangira ntacyo bitanze bw'ibifaro byagiye n'abandi bagiye tugira wenda ngo hari icyo bagiye gukora birangira ntacyo bakoze ariko isaha ku isaha ari isake byo ari imirwano uko ikiri gutegurwa nuko njya gutegura ikindi gitero simusiga ibyo biri gutegurwa mu buryo burambye so ikiriho niki nuko intambara ihari tujye muri rucuru reka manze nkubwire haravugwa imirwano umuhanda rwindikanye bayonga niyo ngiyo urumva M23 ngo kumanika amaboko yabyanze neza FRDC yo ikomeje gushyiramo imbaraga hamwe nabo bafatanyije aho ngo bifuza kurinda la population ngo abaturage nkuko babivuga nge nakubwiye ngo ku munsi w'ejo humvikanye imirwano yitwa Shonyi Bukombo na Kavumu okay aya naga yari imirwano uyu munsi nibwo yari imirwano okay uyu munsi rero byifashe uyu munsi nibwo yari imirwano abantu babongere babyumve no kuvuga ngo rwindi wo wabyanditse nta mirwaniriyo imirwano iri muri Kanyabayonga kugeza amagingo ayangaya binashoboke yuko M23 ishobora kuba iri kwirukana ingabo za FRDC muri Kanyabayonga mu mugi kuko mukanya uwo twaganiraga wari muri kariya gaca yambwiraga yuko M23 iri kuprogressa ariko FRDC yihagazeho ariko icyerekezo ari uko M23 ishobora gufata umugi wa Kanyabayonga okay ni imirwano yatangiye mu rukerera FRDC ibifaru byayo biherereye za Kilumba na za Kaina nabyo biri gupirona urumva byerekeza imirwano iri kubera we yambwiraga ko mu byukuri FRDC nidakura M23 muri biriya bice bishoboke cyane ko M23 ishobora kurara mu mugi wa Kanyabayonga imirwano y'uyu munsi ifite byinshi isobanuye urimo urabyumva ubundi M23 yari yaretse kwinjira muri uyu mugi nimugoroba twabazengwe
ni mugora niba wibuka twavuze ngo muri iyi minsi iyi minsi iki cyumwe hari imiji ishobora gufata twareta bivuze ni mugora turavuga ati hari imirwano kabombo ishobora gusiga bamwe bahombye singiye abyutse itangira dore ngiye ari nabwo twavuga turavuga ati tuvuga ibintu nyuma y'umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri cyangwa itatu bika ariko muri iyi minsi hari imiji kabombo uwa mbere ngo yirukurwanirwa turavuga tuti FRDC niwitwara neza urirukana umwanzi wawe mu nkenge no mwisake naho bari pushing FRDC yende kukubwira ngo urumva nge icyo nabonye M23 bayisunikira gufata ahantu kubera kuyendereza cyane urumva ubu ngubu anga kinyanguku mu masaha nk'abiri ashize niwe bari kurwanira urumva noneho anga ni muri ni akikije n'ubundi kanyabayonga urumva nubango hari kugaragara ibunda binini byatari urumva ubwo rero icyo ndi kubona muvandimwe cyo bita kanyabayonga reka dutegereze ibiri buveyo ubwo nyuma ya saa sita turaza kubabwira none se yego rwindi nta mirwano ihari ariko ku muhanda rwindi kanyabayonga hameze hate oya se umuhanda se n'ubundi se ukomeza ukagera kanyabayongo kakomeza buriya ushobora niho kuvuga ngo uri kurwanira kuri uyu muhanda uva Rucuru ariko uri kurwanira no mu marembo ya Goma umuntu aravuga akavuga ati ni umuhanda uva Rucuru werekeza mu marembo ya Goma ni gutyo bimeze ngaho rero turaza kubabwira mu kiganiro cya kabiri ibiza kuva hariya kanyabayonga niba FRDC yatsinzuye mu 23 cyangwa niba M23 yigaruriye umujyi wa Kanyabayonga twamamaze Gana kompanyi ya Lomé Motors and Transport tukugezaho imodoka zikodeshwa z'amoko atandukanye arimo za Toyota VWT, Toyota TXR, Toyota Van, Toyota Coaster, tukagira imodoka z'ama Hyundai atandukanye, tukagira za modoka za Safari Cars zitemereza bamukerarugendo hirya no hino mu gihugu bareba ibyiza nyaburanga bitatse u Rwanda rw'imisozi igihumbi. Tubatembereza muri parike ya Nyungwe, parike ya Mukura na Gishwati, parike y'Ibirunga, parike ya Kagera n'ahandi. Tubafite imodoka zikura abagenzi ku kibuga cy'indege zikabagezaho bifuza kujya. Umudayaspora uri mu modoka yacu bafite internet furu kugeza igihe imodoka zayisubiriza. Nanone tubafitiye za apartement hirya no hino mu gihugu ukeneye apartement rwose si ngombwa ko bikugora weho ugana Lomé Motors and Transport. Twatangiye gahunda y'ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka ngira ngo rero ibyo byose murabisanga muri Lomé Motors and Transport. Keneye ibindi bisobanuro wadusura ku rubuga rwacu ari rwo www.lomemotors.com. Nanone tukorera mu mujyi wa Kigali hariya kuri Sainte Famille niho dukorera niho ofisi zacu ziri. Nanone mwaduhamagara kuri 0780 32 54 59. Waba uri mu mahanga ukanyweraho akamenyetso ko guteranya 250 ari nako ugana iduka Samsung 250. Samsung 250 ubu twarabegereye turi mu mujyi wa Rubavu, twabazaniye telefone zigezweho ari na za telefone zo munsi y'100,000 twashyize muri promosiyo. Izaguraga 150 twazishyize munsi y'100,000. Akantu ko karyoshye ubu ngubu noneho kabisa ibintu biraryoshye boni bagende babigane bagende bagende bajye kugura uyu munsi n'ejo bundi urumva
ataka pare ufite amafaranga sha urumva ko kantu no kuvuga ngo dukorera no kuri leta yo kwa Rugende ni Rugende tubafitiye telefone za moko atandukanye urumva dufite za iPhone muri iki gihe ngo umugore umugabo utaguri umugore iPhone ntabwo abari umugabo n'amazabira zabandora n'umugore ntashaka tekino ntashaka iki ariko ewa iPhone no uzajye gutereta umukobwa n'umugore iPhone turebe ko azakwemera azagenda gushuka kubeshabesha ariko iPhone ebana ubu ngubu tubafite telefone nziza zasohotse muri uyu mwaka za Samsung na iPhone si ngombwa kujya gushaka umukameraman no z'ubwazo zirifotorera dufite telefone zimara za Samsung zimara umuriro iminsi ibiri taracaginga zifata 4G izi Samsung Galaxy dufite A04 A0 A14 A24 A05 A15 A25 A35 A55 na iPhone z'amoko yose kugera kuri 15 Pro Max ewan kabisa aho ngaho urumva buri wese n'ubushobozi bwe ntacyo ahaba garanti ni imyaka 2 tubafitiye kandi na accessoire charger za original za iPhone na Samsung singombwa kujya kugurira ku ruhande za charger zimara iminsi 2 no pochette écouteur anti block ibyo byose ni original ku giciro gito cyane ni hariya kuri leta yo kwa Rugende ubundi kuri etage nshashe hari uzahasanga icyapa cya Samsung 250 yuri hariya kwa kuri ya clinique yo kwa bizagwira ni hakurya ubureba imbere yawe nanone ujya mu koromero ni buryo uvayo ni bumoso ujya uzamuko ujya kuri unama ni bumoso ugaruka ni buryo niyo etage rwose hasi hamwe n'ahantu bagurishiriza imigati na pharmacy hari icyapa cya Samsung 250 telefone ni 07/08/631/691 ako reka tushobore tubamamarize bavireyo rimwe gana Prime Herbal Clinic naho tubafitiye imiti ikorerwa ku mugabane w'Uburayi ni imiti kabombo ubu ngubu muri iyi minsi tujya tuvuga ikintu ni kabombo ikintu gikomeye ni kabombo kabombo ni ikintu kinini cyane kinakomeye iyi miti ikorerwa ku mugabane wa Aziya mu bihugu buryo ubuvuzi bwo mu Buhinde burakaze mu byatsi by'umwimerere Aziya bakubwira ko ifite ibyatsi bitaboneka haba muri Afrika cyangwa mu Burayi cyangwa muri Amerika bivura cyane rwose urumva noneho no kuvuga ngo biriya bihugu nka Philippines Ubushinwa Ubuhinde Malaysia niho bakunda gukora iyi miti muri abari ntabwo bajya gukunda gukoresha imiti muri farumasi hagari cyane noneho iyi miti irakugendera ikavuna indwara zitandukanye zikomeye weho ahantu uri kundeba nanjye kamera nk'aba pasiteri ahantu uri kundeba ubwo urwaye urwaye uriya muti ushobora ko kanya uri kundeba bwa burwayi bw'imitsi amagufa umugongo wakubanye ibibazo uwo rutaka ugenda mashuza orororororo no umuti rwose ni kabombo ukoza abayishwe na amibe hari abantu njya numva amibe yaranzengereje uwo muti ni kabombo ahubwo yawukura he oya reka manze mvuge n'indwara mwa hari wanda urwaye diyabete uriya urwaye diyabete ibintu byose birahagarara diyabete ni mbi cyane rwose no kubyara ngo ntubyara simbizi niko mbyumva sindi umuganga ndagira ntera amabuye ica intege umubiri mu buryo butandukanye ubwo ni ukuvuga ngo na diyabete n'umuvuduko w'amaraso n'ibiki bakajya n'imiti yoza mu nda ugasigara wera de uruhinja rwavutse uwo munsi
ariko icyo munda kitari bukurye da urumva iyo miti rero dukorera hano mu mujyi wa Rubavu ku muhanda wa madepo ku muhanda wa madepo uyu mushya ugana kuri petite barriere hari ya leta ihari yurebye etage iri hakurya ntabwo ari inzu isanzwe harabajya bajya handi ariko ni etage iriho ibyapa byanditseho Prime Herbal Clinic muganga nawe yashize mu cyongereza nibazi ko twese tuzi icyongereza simbi zo yarabakecuru bajya bagera yasoma bikamuyobera akigira handi ariko umuntu yagenda ari ibyo etage ajya areba etage ariko nanegwa gusoma Prime Herbal Clinic anabaze sibyo aha 0788 ukeneye muganga 99905 76 asigaye none akakuvura ewana ibyo ngibyo byose bya bindi byaheze mu mugongo n'ibiki byose n'imitsi n'iki byose bigenda nka nyombera ariko nanone akongeraho ati iyo byarenze ntibikunda twigire mu Rwanda ndumva handi hose ari amahoro muri Kongo uretse aho ngaho ari kubera imirwano ikaze mu Rwanda hari inkuru ziharira mu Rwanda hari kuvugwa iby'abapadiri babiri urumva bashinjwa kwirengagiza gutabara umunyeshuri agapfa abapadiri babiri n'umuseminari bashinjwa urupfu rw'undi museminari umva urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwafunze abantu bane barimo abayobozi ba seminari ntoya zaza kubera urupfu rw'umunyeshuri witwa Shema Christian w'imyaka 15 witabye Imana nyuma yo gukubitwa na bagenzi be tariki 16 Kamena nibwo RIB yafunze abanyeshuri na banyeshuri babiri n'abapadiri babiri urumva n'abantu bane barimo Tuyizere Jide w'imyaka 20 na Murenzi Armel w'imyaka 18 Padiri Nkomeje Gusaba Alexandre w'imyaka 38 n'ushinzwe umutungo yashinzwe umutungo ndetse na Padiri Mbonigaba Jean Bosco w'imyaka 33 usanzwe ashinzwe imyitwarire y'abanyeshuri umuvugizi wari Dr Murangira Thierry yavuze ko bakurikiranyweho ibyaha bibiri ari byo gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake byateye urupfu no kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga cya bintu bibiri mu mashuri baraniyuzuye se ko mbona umwaka urimo gusoza yakomeje avuga ko abanyeshuri babiri Tuyizere Jide na Murenzi Armel biga mu mwaka wa gatanu bakurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake byateye urupfu mugenzi wabo bamuziza ko atarangije imirimo y'isuku yari yahawe imirimo y'isuku gukoropa gukora amasuku batiwe ibyo wahawe kuki utabikoze barakubita barakomeretsa kugeza nubwo umuntu apfuye abapadiri nabo baricecekera umva atari ikibazo ikibazo ni mu gihe padiri Nkomeje Gusaba Alexandre na padiri Mbonigaba bakurikiranyweho icyaha cyo kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga aho bamenyeshejwe ko hari umwana wakubiswe na bagenzi be ku buryo bubabaje akaba ameze nabi ndetse ari kuribwa mu nda ko batanga imodoka bakamujyana kwa muganga bo ntibabyumve bakavuga ko arimo kwirwaza nk'uko umuryango wabitangaje inkuru ni ndende ariko mu by'ukuri gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake ni icyaha giteganywa n'ingingo y'ijana na 21 y'itegeko nimero 68/2018 ryo kwa 30/8/2018 iyo gukubita cyangwa gukomeretsa byateye urupfu bihanishwa igifungo kuva ku myaka 15 ariko kitarenze imyaka 20 n'ihazabu ya miliyoni 5 kugeza kuri 7 kwirengagiza gutabara umuntu uri mu kaga bihanishwa igifungo kuva ku mwaka umwe ariko bitarenze imyaka 3 ni hazabu kuva ku 300,000 kugera kuri 500,000 ngayo nguko bibera ku mashuri tuzi yuko ibigo by'abapadiri ari ibigo bikurikirana kantu ku kandi ibigo byabihaye Imana surtout abakatolike abadive n'abandi nibo bantu mu by'ukuri abantu bose bavugaga bati abantu byibuze barakurikira ariko birababaje n'abandi babirebereho babone ko umuco wo kudahanarega mu Rwanda waracitse
umuntu wese ufite inshingano agomba kuzubahiriza akareberera abashinzwe ariko nabo banyeshuri nabo bakubita umuntu kugeza bamuhitanye nabyo ni ikibazo ari imikino abantu bakina buri iki ni icyaha ishobora kuviramo igifungo cya burundu bantu mu kirwana twararwanaga tagira ngo abaturushije kurwana muri babantu muri babantu bicaraga bakava ko ari agasozi naka ngaka tuvuye ku ishuri ewa nabonaga bafashe inkoni nkaguruka nagera hirya nanjye nkacindi urumva hatari kubundi ndagiye najya gufatanya n'abandi twararwanaga yezo twarwanaga ariko uyu munsi ntago isi turimo ariyo kurwana kugeza ku rwego rwo kwica umuntu umuzije gukoropa niyo yaba yakoze iki ntidufata abajura se tukabahereza ribu polisi ikabatwara kubera iki se batabakubita kandi bamufitiye mu gipangu cyawe nawe yakagombye no kuba yanakwica kwihanira ntago byemewe ntabwo byemewe ntabwo byemewe kuko buriya boni hari ikintu nabonye kibi cyane guhubuka ntubanze gutekereza ku kintu ugiye gukora guhubuka byangiza ibintu byinshi buriya ntugire ngo abangaba umwe yaratangiye arakubita n'undi yongera arakubita n'undi arakubita ariko ikigaragara nabo babikoze bazi ko nta bihano bari buhabwe cyangwa se bazi ko ibintu nk'ibyo bisanzwe bihaba ese utekereza ko ari ubwa mbere bibaye nicyo naringe harabayeho kureberera nicyo naringezeho ni ukuvuga ngo iki kigo cy'ishuri ibi bintu byari bisanzwe hari abantu bagira irresponsabilite mu mitwe yabo iteka ukabona buriya abapadiri ni abantu biga imyaka myinshi ni abantu bigengesera ni abantu bakanira niko twari tubizi ariko birababaje kuba ibi bintu bibera mu kigo cy'abapadiri bavandi birababaje kuba ibi bintu bibera mu kigo cy'abapadiri ariko n'ahandi ntitwavuga ngo wenda ngo byaba kuko umunyeshuri ni umunyeshuri buriya ari ahantu nemera wenda n'ibindi bigo bishake bitangire bibikore kuko bifite amafaranga muri ibigo by'i Kigali nk'aho abana biga ni mu babikira bafite kamera buri nguni zose ya surveillance buri nguni zose harimo kamera de surveillance nuvuga ngo umwana ajya kuri toilette bamureba uburyo nta wamukurikirayo hari umwana w'umukobwa urumva akavayo bamureba bafite control room umwana urwanye n'undi barabibona bakamuhana urumva uwasunitse undi uwagize gute uwagize gute situation y'ikigo yose situation sekiriteri y'ikigo yose barayimonitaringa abantu byakemura byinshi pe urumva none uyu munsi bigeze igihe umuntu ava mu kiliziya akajya gufata umwana w'umukobwa muri toilette abihaye imana kuki mutagira kamera kuri kiliziya buriya ni ukuvuga ngo iyo baza muri iriya kiliziya kugira kamera twari kuba tubona byinshi uko senariyo yatangiye urumva mu bigo by'amashuri rero haberamo ibintu byinshi urumva byanze bikunze n'iki kibazo cy'urupfu cy'urw'uyu mwana w'umuhungu harimo ibyo bari kubona muri control room byashoboraga kuba bakwicara bakavuga ati nyamara hari hantu hari kubera ikibazo bagatabara cyangwa se ikanafasha na RIB gukurikirana iki gukora iperereza ariko no kubibwirwa ntibagire icyo babikoraho bati umwana ari kwirwaza nahagende none se wagize ngo iyo haza kuba ari kamera uko bari abapadiri baturutse iyo baturutse uko binjiye muri dortoir uko bagize gute uko barwanye n'iki byose wagize ngo ntibyari kugaragara
ariko cyagaragaye no rupfu urumva ngenda sa ibigo by'amashuri kuba sever bakaba maso kamera de surveillance ntago zihenda gufata miliyoni imwe ugacunga umutekano w'ikigo ntabwo ari amafaranga menshi siko kuri uturere namwe mugerageze murebe nkuko muzikiri wanyu kubiro no kujya ngo mumenye securite y'iki securite y'uturere twanyu yego buri uziko izi kamera zakemura byinshi erega turi mu gihe cy'ikoranabuhanga dukwiye no kurikoresha twigabanyiriza cyane ibibazo bimwe byahozeho byari byaranaburiwe n'ibisubizo none se tujya kubona bari abantu bakubita abana bari abakozi baba basigaye mu rugo bari abakora mu rugo bakubita abana bagahondagura bagakubita si kamera zibavumbura iyo nama ni nziza ikibazo ya nuko bimeze ikindi wenda twavuga twakwerekeza hanze y'u Rwanda buretse gato ya nari inkuru ishimishije u Rwanda rugiye kubona abaforomo urabyibuka yuko 2008 amashuri y'ubuforomo yarafunzwe mu Rwanda seconde ejo bundi 2021 barongera barabigarura nyuma y'imyaka 10 irenga abambere rero bagiye kugera gute abambere bagiye gusohoka kandi bake tekeza mu bigo bigera muri 6 abanyeshuri 2003 na uski nakuyemo nakuyemo kwigisha bake harimo ikintu bita ireme ry'ubuvuzi bige neza bazamuke neza bafasha abanyarwanda atari bya bindi byo kugenda hariya ngo wize ubuvuzi bakubwira kujya gutera urushinge bikakunanira kandi nanjye urumpaye si ku kibuno Sawe warutera nk'uko batera urw'inka. Aya ne kuke umuganga z'inyamona azana akazana agafata buretse mwereke ko narutera. Nyamona muganga azana ipamba. Agakoza mu muti. Agasigaho. Ntaga ari umutsa bakurikiye. Kibuno nta mutsa uriho. Agahita agira ate akaruzana ariko ngenda rutinya yatangiye kuruzana ntangira kureba hirya iri urumva ngomba nkumva ngo kararyana agahita akuramo akongera agasubiza ku gapamba si gutyo bigenda se n'umutsi maze n'amaraso yo mu mutsi barumashanya ntibabuze hano nahita nyakurura na yandi yahangaha no kureba ko umuntu afite amaraso ukareba hano ntarabaye muganga ya ini inkuru ishimishije rero ni mu gihe mu Rwanda abaturage baramaze iminsi bataka mbavuga twabase abaforomo ari bake ku bigo nderabuzima ndetse no ku bitaro ibingibi nibikomeza maze mu myaka mike wenda tuzaba tudafite krize y'iki y'abaforomo kandi barakenewe cyane yego hanyuma abanyayisirayeli babarirwa mu bihumbi bakoze imyigaragambyo ikomeye mu murwa mukuru wa Yerusalemu ndetse bashaka kwigabiza urugo rwa Netanyahu bavuga ati muradushora mu ntambara ibintu n'ibihagarare ahubwo hategurwa amatora vuba n'ubushize manza yaragiye wari intambara iyi niyo myigaragambyo ya mbere ikozwe kuva intambara ya Isirayeli na Hamas yatangira abigaragambye rero banarenze ku nteko ishinga amategeko barenga bariyeri zari zashyizweho na polisi basatira urugo rwa Netanyahu polisi ivuga ko bakoze imyigaragambyo mu buryo bunyuranyije n'amategeko butubahirije ahagenewe urumva polisi ikoresha ariko rero nyine abaturage bararambe rimwe na rimwe reka nkubwire nuko wenda Isirayeli yatewe na Hamasi abanyayisirayeli barishwe barashimuswe bamwe ibintu byaragaragaye koko Isirayeli yagabye ibitero ijya kwihimura ariko aho bigeze birasa naho Isirayeli ishaka ubuyobozi bwa Isirayeli bushaka intambara irambye nibi n'ukwihimura gukabije kurenze urugero ahubwo gushobora gusubira teri bavugwaga ninde ntagara na bari yes afite imyaka ntagaragira kuri 30 ntago ntari rarenga abafite 30 izuzura muri uyu mwaka
babibwiriza na ubundi mu Rwanda umuntu arengeje imyaka 30 nawe umukobwa amwitajyanira umarimwe nuko mbyumva ariko nyina baya mungu sakitwe iki aya bahungu ngo ntibasaza za 48 batara oya da azaza arabahungu biki giye bo basigiye bagira gutya yabona afite agapoke ndakomera ko ari umwana akayobe utwanwa ari dukeya ewan akumva ko kiri muto wakuze twikomereze dusoze ya ego reka rero dusoze tubashimira cyane ariko tubakangurira ku joininga mugatera inkunga Bingwa News TV mu be aba members bacu dushimira bakomeje kubikora nukujya hafi yanditse subscribe ugashaka handitse join iyo utahabonye ujya muri link yerekana muri amagambo ari munsi y'inkuru ugashaka link winjiriraho ukabona aho kanda noneho ugatera inkunga uhereye ku idolari rimwe kuzamuka kugera kuyo wifuza yose cyangwa bifitiye ubushobozi nshimira ngushimira twafatanyije gutegura aya makuru reka dushimire dukuze Alfred wabaye ku buranga bw'ibyuma reka tubashimire mwese abakomeje kudukurikira ari na komodo wa subscribe musharinga mukora like na comment amoro y'Imana nakomeza kubana namwe.